Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzizindure." Buracya ihene zose zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigejeje ni munsi imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama. Zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya izijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utungucenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numve." Ruhaya irayisubiza iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze, reka nohereze izindi zijye kukuzanira utungucenge." Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo ziherayo. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye ndebe, ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe muncire umuti wa mperezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Yewe, ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize, ndabona zose zatinze." Impyisi iti: "Ngaho genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda, igenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihubuka mu isenga ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma, uko yakabikenze ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi. Impyisi iravuga iti: "Genda shahu, umpenze ubwenge, ubu ntuzongera kuba umpenda ukundi. Habe ku manywa nkurye, haba nimugoroba nkurye, haba mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi. Itinda mu isenga ryayo, igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare yazindutse, igera ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Si jye wagushyikira, mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye, urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze, urya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Wongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, singiye kureba ngo nkubeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niho abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntiwivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, mwaswe njye ugiye kukwica?" Maze Ruhaya irivuga ngo: Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, nuko bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Si njye wahera, hahera umugani w'impyisi na Ruhaya.